Ndabasuhuje mwese abankurikiye. Uyu munsi muri iki kiganiro Inkomoko, tugiye gushaka inkomoko y'ijambo cyangwa se y'inyito ngo Abakaraza. Mukaba mugiye kubana nanjye Kwizera Elise. Iyi ni Mr NH. Ndabibutsa gukora subscribe kuri ino channel yacu niba utarayikora, kuko uri gomba. Tukaba turi buze kwifashisha igitabo cyanditswe na Musenyeri Alexis Kagame, wabaye umwe w'u Rwanda, muri kino kiganiro. Abiru bari abagaragu n'abanyamabanga b'ingoma, bakaba abarinzi b'umuco n'umurage w'ibwami, bakaba abayobozi b'amateka y'u Rwanda, mbese bari nk'inkingi y'urumuri rw'igihugu. Ikindi kandi, abiru bari abagaragu b'imbata, aribo bihambira kuri sebuja ntibagire ahandi bajya. Mu by'ukuri rero, abiru bari abagaragu b'ingoma, bakaba abanyamabanga n'abanyamihango b'ibwami. Imvugo y'abiru tuyikomora mu Nkore, aho bari bafite abo bitaga abayiru, bari abagaragu b'ingoma. Muri izo nce abayiru bari Abahutu. Abayiru ni bamwe mu baturage bo mu Nkore b'i Bukoba, b'i Karagwe, b'i Buha n'i Bujinja. Muri utwo turere twose turi iburasirazuba bw'u Rwanda, abatari Abahima babitaga abayiru. Aho niho hajemo ishyomoka ry'Urunyarwanda, babita abiru. Ingoma z'imivugo nazo ba nyiri kuzivuza bari abiru, kuko batorerwaga kuba abagaragu mu bagaragu b'ibyegera by'ubwami, bakamenya igihe cy'ibambura, bakamenya igihe aramukirizwa n'igihe arambagira igihugu, kandi ibyo bihe bikajyana n'umurishyo w'ingoma. Mu mwaka w'1967, ubwo abiru bo mu Birambo ho mu Nyantanga, mu karere ka Karongi ubu ngubu, batsindiraga kujya guhagararira u Rwanda i Montreal muri Canada mu imurika ry'ibintu mpuzamahanga, bagize impungenge zo kugenda bitwa abiru. Muri ibyo bihe by'ivuka rya Repubulika y'u Rwanda yasimbuye ingoma ya cyami, imvugo nk'iyo y'abiru yari ikintu cy'umuziro. Nibwo bigiriye inama yo kwiyita Abakaraza. Bahereye yuko bamwe muri bo bakomokaga mu ngabo z'Abakaraza bo mu Kabagari zitwaga Abakaraza, bajya muri Canada bitwa Abakaraza. Bagarutse, rubanda rukomeza kubita Abakaraza, izina risingira rityo. Abavuza ingoma b'i Rwanda abo ari bo bose na n'ubu bakomeza kwitwa Abakaraza. Urakoze, ndagushimiye kunyumva.